niga kuri Jazz Murambi muri Nyarugunga. Hanyuma ngo wagize amahirwe nahe mahirwe utubwira uburyo yatangiye football uko wayikunze ndetse naho ugeze ubu ngubu. Natangiye nkiri umwana mutoya kuko twajyaga gukina nyine ntangira nkina umupira mu karere nyine gutya nuko nza kuza hano asanga umutoza Karene mpageze nanjye njya mu bana ntangira gukina ngenda nzamuka ibyo bagize amahirwe kuba baratumiye abantu babiri muri kino kigo cyo kuba kuzajya mu isonga gukora test bayitsinda Ubu teste nayiteganya ko kora ryari. Namenye igihe ariko baratubwira ko ari muri ino minsi kuko batari batubwira coach igihe. Hanyuma ufite imyaka ingahe n'iki cyiza cya Ruhago? Mfite imyaka 16. Ibyiza by'umupira ni uko udufasha kuba tutajya mu bishuko bijyanye n'ibiyobyabwenge kuko igihe kenshi tuba turi mu kibuga kandi tukaba twifuza ko badufasha mu bijyanye n'ubuzima bwacu tukazagira icyo twigezaho twikesha umupira w'amaguru. Ujya ureba nk'amakipe akomeye za PLFC, za Rayon Sports, za Kiyovu n'izindi usanga nk'icyerekezo ari ikihe ukurikije imyitozo yawe ubona ufite iyo ntumbero? Ndayifite cyane kuko n'abandi batangiye gutya dutangiye ariko njyewe nifuza no kuzarushaho gukina no mu yandi makipe yo hanze. Hanyuma hari abantu bo mu cyaro cyangwa se mu bice bito mu byaro batari mu mujyi musanga harimo abakinnyi nabo bafite ubuhanga ku buryo ari amakipe yazageza kurambagiza. Akenshi na kenshi usanga bibanda mu mujyi abaseregisiyona ariko mu cyaro cyane cyane bahitayeho n'abo hano kuko abana bo mu mujyi ntabwo baturusha umupira. Witwa Muhozi Fred, imyaka 13.